이제 그때 앉으라 이건 안 되니까 그래라 국민 운동으로 아나다미 담아 이제 그냥 이거 유명인 반응을 보고 뭐 보시다 자 가오 안 있어 이 반응 컴퓨터 있고 가 오면서 오 봤다 자 유마 유마야고 Terang semerah ni bin di kamu cekau dan juga dicuci kompasa. Nah jamu munga diksi. Awan sa musmeru ni rondo yung beneza ni banimo. Kita cakap cekau. Kita cakap apa? Kau cekau ija ija hari tanda tu. Ija mele. Kau kau cekau kita jemuru cakap ni tu gara rondo Rwanda. Siapa menjadi bapa bapa butes bapa bapa kureka butes agak ciro itu menjadi terjadi jadi nasib dia apa ibarat tuksi dengan wajah dan akane. Jaga tatu bapa butes kai jaga butang baca makuri bihuha aku lebih berukuran lagu angga. Jaga tatu bapa butes kau butang bapa mira isi kamu cukup lagi minimal ini hukum. Jaga tatu bapa butes kau kita nak hukum mereka. Kebusaiti ni cinti cukup tangga seke kita zigami. Jadi hari tanda tu, dah manje. Esewa, begitu emera, canggah di mimpi, emera canggah bius dari hatam. Ikiko kwemeza ifungwa ry'agateganyo rya madamu Damani Damani Yvonne Ryamuriza mu gihe kingana n'ukwezi kubera ko tumaze kugaragaza impamvu zikomeye kandi zihagije zituma akekwaho biriya byaha nk'uko twamaze kubivuga ndetse tukanabisobanura n'amategeko abiteganya kubera ko ifungwa rye ari byo buryo bwatuma ibi byaha abikora bihagarara ndetse ni na buryo bwatuma nawe ubwe arinda umutekano ibyaha kuba ibyaha bikurikiranyweho ari ibyaha bikomeye habarimo ibyaha by'ubugome ndetse hakabamo n'ibyaha bihungabanya umutekano w'igihugu tugasanga rero aramutse arekuwe yabangamira iperereza rikirimo gukorwa nk'uko mubibona dosiye iracyafite akazi kenshi mu mizi kugira ngo ibintu byose bishyirwe ahagaragara kubanuka mu buryo bwihuseho kugira ngo turengere mu mizi ndetse tukabona aramutse arekuwe ashobora no gutoroka ubutabera nk'uko mu byagiye bigaragara aho yabwiraga abantu guhunga nta gitangaza kirimo no kuba arekuwe ashobora gutoroka tugasanga rero inzego z'ubutabera zidashobora kumubonera igihe tukaba dusanga rero urukiko rwakwemeza ko aba afunzwe by'agateganyo mu gihe dosiye igisegurwa mu bindi mu buzima bwose murakoze kuduha ijambo nk'uko natangiye mbabwira ibyo byaha byose bankekaho ubushinjacyaha bunkekaho ntabwo ari byo ntabwo ari ukuri njye ntabwo mbyemera ntabwo njye nigeze nteza imvururu muri rubanda kuko ndi nk'umunyarwanda ukunda igihugu cyanjye ndi umunyarwanda ukunda igihugu cyanjye ntabwo nigeze ntangira gutangaza amakuru mfite umugambi wo gusebya igihugu cyanjye cyangwa se mfite umugambi wo kuba imvururu muri rubanda nk'uko umushinjacyaha abitekereza cyangwa se abishinja njye mpaguruka nahagurikijwe n'agahinda nari mfite nk'abaturage bo mu nzego zitandukanye hari mu gihe cyaguma mu rugo abantu bafungiranye nta muntu wemerewe kuva mu rugo rubanda ruciriritse rushonje abantu batabasha kubona icyo babasha kurya mu bantu baciriritse hari benshi njye nahuye nabo nabashije kuvugana nabo hari nabo nabashije gufungurira ariko ntabwo nari bubashe gufungurira abantu bose murabizi namwe ko abanyarwanda
abenshi tujya twahagurutse abantu bagiye gushakisha amafaranga. Mubona bashije kubona rero muri icyo gihe byanteye agahinda nk'umunyarwanda ukunda igihugu cyanjye, numva ko nkwiriye kugira ikintu nkora byibuza nkabivuga n'abayobozi bakumva ibibazo abanyarwanda bafite, ariko ngamije kugira ngo bikemurwe ntagamije guharabika ubuyobozi nk'umushinjacyaha abishinje. Icyo gihe hari ikibazo cy'abo bantu batari bafite ibyo kurya, hari ikibazo cy'abana baheje nakugiraga biga muri za kaminuza babona buruse bigoranye cyane zikaza nyuma y'igihe, ugasanga kenshi na kenshi bikopesherezwa ibiryo ku maresitora atari meza, mbese muri rusange aribo bana babayeho nabi ku mashuri. Impamvu yanteye kuvuga ibyo bintu rero ni uko nanjye nari narabibayemo, nari nzi neza uburemere bwabyo. Ikindi nabonaga nari mfite agahinda k'abaturage basenyerwa ntibabashe kubona ingurane z'aho bimukira, ugasanga kenshi na kenshi babagiye imiryango igiye kuba mu mashuri, kandi mu by'ukuri mu mashuri hataragenewe guturwa n'umuryango, ubundi kenshi bagasubira mu matongo y'aho babasenyeye bakajya kubamo nk'impunzi. Ngo ibyo nabireba nk'umunyarwanda ukunda igihugu cyanjye nkumva birangabaje ndi gukosora. Ubundi nabwo nari mfite n'ikibazo cyo kwibaza impamvu iyo habaye ibibazo byo gufunga mu gihe cyazaguma mu rugo n'ibindi, ibyemezo bifatwa bwa mbere ari ugufunga insengero. Ibyo nabyo nabivuze nk'umuntu ufite kwemera, ntekereza ko bibangamira ukwemera kw'abantu mu buryo butandukanye. Nabyo ndabisobanura muri videwo zanjye hose, nagiye nsobanura ibyo bintu detaye kuri detaye. Nongera kuvuga kubera agahinda nari mfite kuko abantu babuzwaga gutambuka kandi bagiye gukora ibintu by'ingenzi ari n'ibikorwa batabasha gusubika. Urugero nk'umugore witwa Noela afite umugabo witwa Nzeyimana, batuye muri Kicukiro. Uwo mugabo we ni mukuru w'umukwiziniye wanjye, nabivuze atari inkuru n'abari we. Umugore yagiye kubyara kandi igihe cyo kubyara murabizi mwese nta muntu wagihagarika, nta n'ubwo ari kugisubika ngo bishoboke. Ajyana n'umugabo we bagiye kwa muganga, baca ku mupolisi, abapolisi bababuza gutambuka, kandi umugore bigaragara ko ari kunda ndetse aberekana imyenda y'umwana, utuntu tw'umwana agiye kubyarana kwa muganga. Bamusubiza mu rugo ngo banze ajye gushaka icyangombwa, ariko ntabwo umwana we yagombaga gusubira inyuma atavutse. Mu gihe umugabo arimo gusiragira ku bayobozi b'umudugudu kugira ngo bamuhe icyo cyangombwa, yasanze Noela we amaze kubyarira mu rugo. Mubyibaze namwe nk'ubutabera, ibyo bintu biteye isoni mu gihugu cyacu. Yabyariye mu rugo ari wenyine, nta muturage ari butabazi, ari muri guma mu rugo. Umwana yashoboraga gupfa cyangwa se na nyina, biranashoboka nk'abagore bo barabyumva cyane ko uwo mugore ashobora kuba yari gukenera ubufasha bw'abaganga mu buryo bwo kumwongera, ariko akaba atarabuhawe, wenda uyu munsi akaba afite n'ubumuga yaba yaratewe no kubyarira mu rugo. Ibyo nabibona njyewe nkabona ari amakosa akorwa wenda n'abantu bo hasi kandi hejuru batabizi. Nk'umunyarwanda ukunda igihugu numva nifuje kumenyekanisha kugira ngo bibe byakosowe. Ntabwo nabivuze rero ngambiriye gusebya igihugu nk'uko ubushinjacyaha bubinshinja. Njye nabivuze bitewe n'agahinda ndimo kubona abanyarwanda bafite, kandi ibyinshi hari igihe abayobozi bakuru batabizi. Nko mu murenge wa Kigarama ni urugero, hariya muri Gikondo hafi yo ku irebero mutu
muturage yitanze gusaya ibiryo kugira ngo ufashe abakene mu gihe cyaguma mu rugo ya mbere. Iyo fuso yadatumwe na executive w'umurenge ntabuza aho yahereye. Nta nubwo twigeze tubona executive ashyikirizwa ubutabera, wenda njye nk'ubungubu uyu munsi nashyikirije ubutabera. Nta nubwo tuzi n'igihano yahawe, kandi mutirengagije ko icyo gihe hari abaturage babaye victime yo kuba ibyo biryo byaragetumwe ntibabashe kubibona ngo bibagereho. Ibyo byose rero nabireba nk'umunyarwanda ukunda igihugu cyanjye, wifuza ko abanyarwanda bose babaho neza kandi mu bwisanzure, bintera guhaguruka ndabivuga. Ntabwo nari kujya ku rwego runuru kuko ibyo bibazo byari bivangavanze mu ngeri zose. Nashatse kubivugira kuri cano kugira ngo buri muyobozi wese abyumve, aho abasha gukosora hakosore. Nyakubahwa Perezida w'urukiko, rero nkaba nagira ngo mbasobanurire ku cyaha bandega cyo gukubita no gukomeretsa. Icyo cyo nagira ngo rwose ntibasobanurire ndi imbere yanyu, kandi ndi imbere y'Imana isumba byose. Mbarahije ukuri ku Imana nsenga ko ibintu byose umushinjacyaha uri mu kuvuga ko bwinjiye iwanjye mu buryo bwemewe n'amategeko ari ibinyoma, kandi nabo ubwabo barabizi neza yuko ari ibinyoma. Ntangazamakuru ntabwo nigeze umwirondoro wanjye, nta nubwo nigeze na rimwe bisha adrese yaho ntuye. Natanze adrese yaho ntuye, ntanga telefone zanjye, ndetse nanasobanura ko umuntu wese uzagira ikibazo ku byo ntangaje ndi capable yo kumusobanurira ibyo navuze. Ntabwo nigeze na rimwe mbona ubuyobozi bwa RIB bunyoherereza convocation ku mugenzacyaha runaka ngo njye kumwita bamusobanurire ibyo navuze mu iyo convocation nange kugitaba. Ahubwo nagiye kubona mbona ari ku itariki 15 iwanjye haje abantu harimo mu masaha ya 8, gutyo ntabwo isaha nyibuka neza. Haje abantu iwanjye abasore bagera nko ku 8, nari ndi hejuru kuko muri etaje nk'uko babivuga ku ibaraza. Igihe cyari kimaze gutangaza, ikinyamakuru cy'igihe cyari kimaze gutangaza ko ngo asohoye video ndangije bitaniya, nta n'iminota 30 yari ishize iyo video igeze hanze. Twagiye kubona tubona abantu bakubise urugi umugeri urugi rwa portaye, abandi batangira guca hejuru y'igipangu burira bagana mu rugo iwanjye. Abo bantu ntibigeze bakomanga ngo twamwe kubakingurira, hari na sone ntabwo bigeze basona ngo twamwe gukingura. Bo baje bakingura mu buryo bwabo bashaka, bamwe burira abandi basoni ku rugi, tusanga basandaye mu gipangu. Bari abantu bagera nko ku 8 bambaye imyenda ya gisivire, nta karita bigeze batwereka ngo batubwire ko ari abaribu. Nta n'icyari kutwereka abo bantu abaribo na gato, twe twababonye nk'abantu b'abagizi ba nabi binjiye baje gukora umugambi mubisha. Iwanjye hari abantu babiri, hari abagore babiri basukaga abana banjye, hari abashyitsi babiri, umwe ni umugabo undi ni umugore, hari abakozi banjye babiri b'abahungu bakuze, hari na mukuru wanjye umwe, hari nanjye n'abana banjye bane. Uko bavuye hanze binjira bazanye umurego mwinshi, bahita bakubita urugi rwo hanze kuri salo,
ibira kure barana bimena kugura baranyangirije cyane barwana no kwinjira mu nzu ariko barwana no kuza ahantu biheje mu etage kuko twese twatumaze kumenya ko igihe gitangaje ayo makuru twagize ubwoba ko ari abantu babagizi ba nabi ahubwo baje kumfasha kwiyahura dutangira gukoma induru abari mu rugo twese dutangira gukoma induru kuko ntuye ku muhanda abantu bahise imodoka zagendaga bamwe barahagaze abandi barakurura bahagarara ku bipangu kuko abantu bari baje iwanjye baje n'amamoto nta nubwo nigeze mbona ribu ijya mu rugo rw'umuntu itege moto ibyo bintu ntabwo mbizi ntacyari kumbwira ko ari abaribu muri uko kuza rero n'imbaraga nyinshi basenya bakubita ibirahure n'iki ashobora kuba ari naho uwo muntu wabo yakomerekeye kuko kuvuga ngo iwanjye hari amacupa urugo rwanjye ni urugo runini rubamo ibikoresho bitandukanye nta gitangaza kuba haba harimo amacupa ahubwo n'imana yakinze ukuboko imbwa zari ziziritse zifungiranye kuko iyo zibazisanga ziri hanze zari no kubarya abo bantu binjiye rero nabwo batugezeho ntibigeze batwereka ikarita nta kintu na kimwe batweretse binjiye mu buryo buri trefiora buteye n'agahinda ntifuza ko hari umuturage n'umwe ibintu byambayeho bizigira kubaho na rimwe kuko ni ibintu byateye umuntu guhanga umuturanyi yavugije induru yahamagaye kuri ribu noneho tubona haje abantu bambaye iniforume ba ribu bakirageza kumbwira ngo manuke hasi ariko ntabwo nari kumanuka kuko nari mfite ubwoba mu nzu bari barimo ba bandi nagize ubwoba ko bantura ku mayesikariye nanga kumanuka ndindira ko bo badusanga hejuru baje bahise batwambura amatelefone twese njye bahita banyandika amapinga ntabwo bigeze bambwira ari bantu ki cyangwa se bagenzwa n'iki mu by'ukuri nihuse nta manda bigeze banyereka yo kumfata ahubwo bagumyeho sinzi ibindi bintu bakoraga bimwe bakanadukingirana bambujije uburenganzira mu rugo rwanjye hari n'ibyo bakoraga ntabizi bafunze amapingu barindira gato baritinza ngo ni kuhaza n'abandi bigejeje nimugoroba nko mu masaa mbiri z'ijoro nibwo batangiye gusaka mu rugo rwanjye ntibigeze banyereka igipapuro cy'isaka imbere y'imana isumba byose nta kintu na kimwe bigeze banyereka nta n'umuyobozi w'inzego z'ibanze wari iwanjye nkorerwa iryo saka nta n'umugenzacyaha wigeze anyereka igipapuro kimwemerera ko kimwemerera ko ari umuntu wemewe kumusaka mu buryo bwemewe n'amategeko barangije gusaka babirangije nko mu masaha y'isaa munani cyangwa saa saba za nijoro ibintu byose bafata bagenda bateragura hejuru impapuro amadokima menshi iwanjye barayatwaye na diporome zanjye izo babashije kunsubiza n'ebyiri izindi nazo ngira ngo bazitwaye mu bindi kuko nta kintu na kimwe cya dosiye gisigaye mu rugo iwanjye ibindi byose barajugunyaga ibindi bakabitwara ntabwo nzi icyo babishakiraga barangije nko mu masaa munani kunsaka nibwo bahise bamfata mu masaa munani za nijoro nibwo bahise bamfata na ba bantu bane b'abakozi banjye babiri b'abashyitsi babiri badukubita mu mamodoka baratujyana ntabwo bigeze nabwo baduha icyemezo basigira umuryango wanjye icyemezo cy'ahantu batujyanye kandi narakibasabye narababwiye basi munyandikire umuryango wanjye mubabwire ahantu mutujyanye bati by'imbere haduye ntabwo dukeneye ikindi tuvugana nabo badushyira mu mamodoka saa munani za nijoro nibwo batujyanye nisanze ndi hano kuri sitasiyo ya Remera hari ku itariki 16 ubwo kuko saa sita z'ijoro zari zageze ariko bansinyishije ko bamfashe ku itariki 15 nta kindi nari mfite cyo gukora nari mu maboko yabo ndabisinyira kuva naza guhera icyo gihe nahageze banyambitse amapingu harira ku mapingu haryama ku mapingu hajya kuri tuwarete ndi ku mapingu igihe cy'ibyumweru bibiri cyose kirarangira kugeza n'ubwo bananiwe kubahiriza agenda nk'umuntu w'umugore mbabwira ko ndi muri periyode mbi ndi mu mihango nkeneye kwiyitaho ntibigera bagira ikintu bakoraho
ni mwibaze namwe n'umugore uri mu mihango uziritse amapingu kugira ngo uyiteho mu ikintu kidashoboka barambangamira ku buryo bwose bushoboka abametre banjye barabisakuza bari binginga ngo bandikure amapingu ntibabyemera ubushinjacyaha ndababwira ndabatakira n'abametre barataka ntibagira icyo bakora ejo bundi ku itariki 29 ubwo hazaga abashinzwe komisiyo y'igihugu abashinzwe komisiyo y'uburenganzira bwa muntu nibo baje ndabibabwira maze kubibabwira nibo bonyine babashije kumurushaho ayo mapingu nahorana ku buzima bwanjye bwose niwe ngomba gufata amavuta nkamasa amaboko kuko amaboko yanjye babaha nyakubahwa perezida w'urukiko ngomba asabe kuko niba urukiko kuko ari urwego rwigenga kandi rw'ubutabera mumbabarire mureba ku gahinda kose nagize murebe itotezwa nakorewe n'umuntu w'umunyarwanda utarigeze ushaka guhunga cyangwa se ngo bambure bajye kumushaka nk'aho narinzigira ikindi nagira ngo nsobanure ku kintu cyo gutesha agaciro ibimenyetso bya jenoside nyakubahwa perezida w'urukiko ibyo ni ikosa ntakora mu buzima bwanjye na gato cyane cyane ko ndi umwe mu bacitse ku icumi ntabwo ndi umuntu wajya gutesha agaciro ibimenyetso bya jenoside kuko nanjye ubwanjye naba nkitesheje ntabwo ibyo nabikora njyewe navuze ibyo nabivuze mu mvugo yanjye mu burenganzira mpabwa n'itegeko nshinga bwo kuvuga mu gihugu cyanjye nisanzuye kandi mu mvugo yanjye itemerewe kugira undi muntu yitwaza uko yishakiye njye nashakaga gusaba ngo ubuyobozi budufashe bashingure imibiri y'abacu iruhuke noneho inzibutso zigumeho tujye tuzisura tuzishyiraho indabyo twubahiriza abacu barimo ariko abacu bahari barashyinguwe baruhutse kuko mu gihugu cy'u Rwanda twemera ko iyo umuntu yitabye Imana ashyinguwe kandi iyo umuntu adashyinguwe abantu be ntabwo bajya bakira agahinda na rimwe muri icyo kintu nashatse kugaragaza ntabwo rero nabivuze mu buryo bwo gutesha agaciro inzibutso za jenoside sindi n'umuntu wakobya jenoside na rimwe n'uwabikora mbishoboye namurwanya nyakubahwa perezida w'urukiko nkaba nagira ngo nongere basobanurire ku ngingo bavuga ngo yo gutambamira ibikorwa n'imirimo y'igihugu ntabwo nari kubantambamira ibikorwa by'imirimo y'igihugu ngo njye kuvuga mvugira abanyarwanda cyane cyane ko mubona avugiraga ntabwo ari jye wivugiraga nta na mwene wacu wari urimo navugiraga abanyarwanda muri rusange ntabwo nari kuba ntambamira ibikorwa by'igihugu ngo mpaguruke mvuga ngo abana bamwe bariga ngo abandi bana ntibiga kandi mu gihe njye abandi bari bari mu biga nari guceceka nkagumana ko abanjye biga nkumva ko bihagije ariko nabivuze kuko numvaga nkunze abana b'abanyarwanda bose kugira ngo bahabwe agaciro kangana ikindi ntabwo nigeze ntesha agaciro korona ngo nshishikarize abaturage kubabwira ko nta korona iri mu gihugu ngo bagende biyanduze narababwiraga ngo korona irahari tuyirinde dushyiremo intera dukaraba intoki nk'uko leta ibidusaba ariko ikwiye kutwinjiza mu myobo ngo itume hari ibikorwa bimwe bipfa nk'abantu bakicwa n'inzara kubera ko bari mu guhunga korona ni iyo sansi nashatse kubivugamo mu burenganzira bwanjye mpabwa n'itegeko nshinga ryo kuvuga nisanzuye mu gihugu cyanjye nkanavuga ibintu uko mbibona nk'exprima santima zanjye uko ziri atari ngombwa kugira ngo undi muntu afate akajambo kamwe agenda akitirira ibyo ashaka agahindure n'ibyaha icyaha cyo gukubita no gukomeretsa rwose nabahakaniye yuko sinzi n'uko uwo muntu byamugendekeye ntabwo nzi niba atari na bagenzi be bamukomerekeje kugira ngo babone uko basiga icyaha cyangwa se niba yarakomeretse asimbuka kuko iwanjye hari n'igipangu kirekire kiriho utwuma hejuru wenda yaba ari naho yakomerekeye simbizi
icyo cyaha rwose ndagihakana kandi n'imbere y'Imana isumba byose ntacyo nakoze sinanagikora. Nyakubahwa Perezida w'Urukiko, nkaba nagira ngo mbasobanurire ku kibazo cyo gutanga sheke itazigamije. Iyi sheke mu by'ukuri mwirebye niyo ku itariki 26 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'ibihumbi 2018. Uyu munsi wa none haba yindegeye turi mu mwaka w'ibihumbi 2021. Iyi sheke njyewe nayihaye Nsabimana nibyo, ariko nayimuhaye iherekejwe n'inyandiko nyimuhariko ari mu kwezi kwa 10 ku itariki 15 nyimuherekejwe n'inyandiko yerekana ko nta mafaranga ariho azabikuza amafaranga kuri icyo gihe ku itariki 26. Icyatumye rero bagaragaza yuko nayisinye kuri 27 ikagira kuri 26 akagira kuri 27 kwari ukugira ngo bahishe ingingo navugiye mu bushinjacyaha cy'uko navuze nti niba iyi sheke ihawe agaciro nyira yagomba kuza tugafatana igihano kuko yari yakiriye azi neza yuko nta mafaranga ariho yari sanprovisiyo abizi neza. Ariko nkomeza mbabwira ko ngiyeho ikibazo cy'iyi sheke ntashaka no kucyumva mu birego byanjye bitewe n'uko ni ikirego cyataye agaciro bahuruganye nyuma kugira ngo bakunde banshakire ibyaha kandi uyu muntu abizi neza ko yishyuye ari impapuro zimwishyura ndazifite ari izo mpapuro ziherekeza iyo sheke twagiranye amasezerano ndazifite ikibazo n'uko byose bikuye abiteye hejuru bishoboka ko biri no mu byo bafite none ahangaha bakaba bari kuri indega bigiza nkana kuko bazi ko ari dokumenti ishobora kubona none ahangaha. Iki kintu rero mu gisuzumane ubushishozi murasanga niba sheke yaratanzwe mu kwezi kwa 11 mu mwaka w'ibihumbi 2018 uwo muntu kugeza uyu munsi akaba ari bwayindegeye uwo muntu yaranguze ese narahunze ese nigeze nta byibuze arambura niyo nari kuba mfunzwe yari kuyizana igakurikira ikindi kirego kuki ayiregeye uyu munsi kandi akayiregera mu gihe abona nagiranye ibibazo bindi na leta by'umukunshije kare kose yari agiheye sinigeze mpunga sinigeze mba mu mujyi wa Kigali sinigeze mpindura telefone zanjye. Hano nabonye umushinjacyaha yarahise ashyiraho ngo bayindegeye ngo muri ribu ngo muri 2020 wera muri 2018 kugeza muri 2020 uwo muntu niwe yari azi ko iyo sheke ifite agaciro kuki atari yarayindegeye akayindegera mu kwezi kwa 5 muri 2018 ese mu kuyindegera nahamagawe nanjye ribu yarambuze ko ntigeze mbona icyo kirego ngo nigere nkiburana nigere nkisobanura muha agaciro iki kintu mwibaze namwe guhera muri uko kwezi kwa 5 muri 2020 icyo gihe iyo sheke ribu yandegeye kugeza uyu munsi ribu yarambuze niba icyo cyaha kuri njyewe haba ngitesheje agaciro nta n'agaciro dufite rwose ni ukunshakira ibyaha kugira ngo babone uko bafungisha. Ndumva mu magambo make nyakubahwa Perezida w'Urukiko ndumva ngerageje gusobanura uko bandegaga ariko nkaba nagira ngo ngire n'ikintu mbisabira mu butabera bwanyu mu rukiko nkaba nabisabiraga ko mwandekura nkajya mu rugo kuko ndi umubyeyi ufite abana 4 nubwo babivuga kandi ni abana bato ni abana bakeneye kurerwa cyane cyane ko na papa wabo ntakoreye inanga kandi mu myitwarire yanjye uko nagaragaje kuva mbere ntarafatwa no kugeza n'uyu munsi nafashwe ntabwo nigeze ngira ikimenyetso na kimwe kigaragaza ko nshaka gutoroka. Nta makuru namwe mwakenera kuri njyewe mutabona kuko ari videwo zirahari ari telefone zanjye barazifite ntabwo mwankeneraho amakuru yandi ngo muyabure. Sinenda gutoroka kandi n'izo videwo sinenda kuzisiba nta bimenyetso nenda kuzimangana haba nasabaga rero mu butabera bwanyu kugira ngo mundekure hanyuma ibindi ibyaha bankekaho bindi bikurikiranwe ndi mu rugo.
kandi nkaba nasabaga n'imbabazi abantu baba bandushije kuko nakoresheje zaba ziremereye zikababangamira nkaba nagira ngo ibyo nabyo mbibasaba imbabazi nk'umunyarwanda ukunda igihugu cyanjye utanifuza gukomeretsa abandi murakoze murakoze nyakubahwa perezida w'urukiko nkaba nagira ngo noneho ndeke n'abavoka banjye banyunganiye murakoze cyamanje wareba ukuntu mubwire kuza